Kera habayeho umugabo akitwa Sebwugugu, nuko bukeye amapfa aratera. Sebwugugu asuhukana n'umugore we baragenda, maze bageze mu ishyamba bahasanga uruyuzi rweze ibihaza byinshi, baracumbika batungwa n'ibyo bihaza. Hashize iminsi umugabo abwira umugore we ati: "Ngiye gutemera uruyuzi rwoye kurengerwa n'ibyatsi." Umugore aramusubiza ati: "Aha wa mugabo we, ko utazi uwateye uru ruyuzi none warwangiza, iyo urwihoreye rugutwaye iki?" Nuko umugabo ati: "Vuga uvuye aho ngaho." Sebwugugu yenda umuhoro we arawutyaza atangira gutema, igicamunsi kigeze arataha. Nuko hashize iminsi 3 rwa ruyuzi ruruma, yari yatemye aho rwari rushingiye imizi. Umugore arukubise amaso arumirwa arajunjama, maze abwira umugabo we ati: "Nuko wakoze." Bakomeza kurya ibihaza bari bahunitse kugeza ibihe bishiriye. Nuko bimaze gushira Sebwugugu abwira umugore we ati: "Mbese nyiramama, ko biducikiyeho, ntiwagerageza kujya gusoroma udususasusa?" Umugore aramubwira ati: "Sinakubwiye ukansuzugura, none se kandi urambwira iki?" Nuko barara bipfunditse imyeko mu nda. Bukeye umugore yenda inkoni ye, umugabo we ati: "Ko ndeba ufashe inkoni ugiye hehe?" Umugore ati: "Ngiye gushaka udukwi two gucana." Nuko umugore aragenda. Bigeze nimugoroba umugore ashaka uko abigenza biramuherera. Akebutse iruhande rwe abona ubuvumo, abwinjiramo, havamo igishyimbo kimwe kimwe, undi munsi hakavamo ishaka rimwe rimwe, undi munsi ishaza. Bityo bityo imbuto zose zuzura mu buvumo. Nuko umugore abibonye ati: "Ni jye ugira Imana koko." Arateka ararya. Ku munsi wa gatatu Sebwugugu ati: "Nta byanjye, umugore wanjye yarigendeye, nzamukura he ko ntazi inzira yaciyemo?" Sebwugugu arahaguruka ati: "Mare n'umwaka nzerera, ariko nzabone aho impanga y'umugore wanjye yaguye." Nuko Sebwugugu aragenda, bugiye kwira agira amahirwe agera aho umugore we ari. Nyiramama amukubise amaso aratangara cyane, ati: "Wa mugabo we, aha hantu wahayobowe nande?" Undi ati: "Imana igira ukwayo, niyo ihangejeje." Nuko umugore aramugaburira arishima kuko yari amaze iminsi adakora ku munwa. Sebwugugu abaza umugore we ati: "Ko nduzi inzara yateye hose, wowe uhahira hehe?" Umugore ajya kumwereka akobo kavamo ibimutunga. Nuko Sebwugugu araturira yubaka ibigega, kuko bwacyaga bajya kuyora imyaka, bahunika ibigega byinshi bakira batyo. Sebwugugu aratinda aza kurengwa, bukeye abwira umugore we ati: "Kariya kobo ni gato, ngiye kukagura nkagire kanini kajye kazana byinshi, kareke kuzana kamwe kamwe birarambiranye." Umugore ataba: "Wa mugabo we, ibyo bigutwaye iki? Ko uruzi duhunitse?" Sebwugugu ati: "Vuga uvuye aho, nta jambo ry'umugore." Nuko umugabo arakugendeye afata umuhunda w'icumu arawucanira uratukura, maze awushinga muri ka kobo, imyaka yose irakeka irashira. Ngo buke bajya kureba ntihagira ikiza na gito. Umugore aramubwira ati: "Nuko wararikoze." Barya ibyo bahunitse birashira, inzara iranga ica ibintu. Nuko umugabo amaze iminsi adakoze intoki ku munwa abwira umugore we ati: "Nyabuneka gerageza, jya gukumbakumba mu kigega ndarembye." Umugore ntiyagira icyo amusubiza aricecekera, yari yumiwe. Arareba kiramuherera, ashaka aho yerekeza amaso arahabura. Nuko bukeye umugore afata agakoni n'ikibindi arikorera. Ageze ku irembo Sebwugugu aramubaza ati: "Ugiye hehe?" Umugore ati: "Niba mbuze ibyo kurya se n'amazi ndayazira?" Umugore yaramushukaga kuko yari agiye. Nuko agenda yihuta akeka ko umugabo we ari bumukurikire. Bugiye kwira araranganya amaso, maze abona inzu mu mpinga y'umusozi, araboneza ajya kuhacumbika. Ahageze ahasanga urugo rwubatse koko, ariko rwuzuye impanga z'abantu. Nuko umugore arumirwa agira ubwoba, ariko aratwaza yinjira mu nzu, asanga impanga z'abantu n'ibintu byinshi ndetse n'iminonga y'amavuta, kuko urwo rugo rwari urw'umwami wari warahunze inyamaswa y'inkazi. yari yarateye muri icyo gihugu, ahungana n'abantu be bose. Iyo nyamaswa yiberaga muri urwo rugo rw'umwami, ariko iryo joro ntiyari ihari, yari yagiye guhiga abantu, yatungwaga n'abantu gusa. Nuko umugore ashyira inkono ku ziko, arateka ararya, arangije yenda inkoni ye, arurira ajya ku rusenge araryama. Inyamaswa iza gutaha yikoreye umupfu, igeze mu muryango yumva umwuka w'umuntu muzima, iti hano haranuka urunturuntu. Ese yemwe uru runturuntu rwaturutse hehe? Iti yemwe abari mu nzu ntawantura. Umugore aricecekera. Inyamaswa iti ururururu, ese ndaturwa nande? Nuko icinya hasi intumbi yari yikoreye, irayahuka ihihika impanga ye, aho iraryama. Inkoko ya mbere ibitse, igikoko kirabyuka kijya guhiga. Kimaze kugenda umugore nawe abyuka mu nyoni, ashyushya ibyo yari yaraje ararya. Akazuba karashe yenda ikirago, ahirika impanga, arakirambura, aricara yota izuba. Nimugoroba umugore asubira ku rusenge ariryamira arasinzira. Ntiyari agifite ubwoba. Igisimba gitashye kiti hano haranuka urunturuntu, kiti yemwe ntawantura, nimunture yemwe. Nuko kiratanyaguza kirarya, gihirika impanga kirasinzira. Inkoko ikubise ibaba kirabaduka kijya guhiga. Bukeye umugore arabyuka, igihe yota akazuba ntacyo yikenga, abona umugabo we aragushije. Umugore amukubise amaso arumirwa ati Sebwugugu Kanyabutindi, aha ngaha waharangiwe n'iki? Dore noneho ndore uko ubigenza, nawe irebera izi mpanga zose uko zingana, impanga yawe ntayo ntizira kugwa aha ngaha. Nuko umugore bimwanga mu nda, amwinjiza mu nzu aramugaburira. Amaze guhaga Sebwugugu abaririza nyir'urugo ati urugo ruzaba urw'uburyoko burya abantu? Umugore aramusubiza ati uru rugo ni urw'inyamaswa y'inkazi, uri buze kuyumva muri iri joro. Nuko bumaze kwira bajya ku rusenge, igisimba kiraza kivugira amagambo yacyo gisanganywe ngo kirumva urunturuntu, gicinya umupfu hasi kirarya. Hashize icyumweru Sebwugugu abwira umugore we ati igisimba nigihinguka kikavuga ko bagitura, ndamanuka ngiture maze ngitere icumu. Umugore aramusubiza ati Sebuhanya butindi wa mugabo we, mbwira ntiwumve, ugiye gupfa. Iyo uretse tukibera hano bigutwaye iki? Uzi ko wanduhije unkura amata mu kanwa, none ugiye gutuma ndibwa n'inyamaswa? Sebwugugu ati abagore muhorana ubwoba, iyo tumaze kwica igikoko aho ntitwaba tugize amahirwe tukiturira muri uru rugo? Nuko umugabo afata icumu n'umuhoro arabityaza, umugore nawe afata intorezo arayityaza. Nimugoroba bigira ku rusenge uko bisanzwe. Igisimba kiraza kiti yemwe bene urugo, ntawantura. Sebwugugu ati hinga nze nguture mugabo wa mama. Igisimba gicinya umupfu hasi, Sebwugugu amanuka ku rusenge. Igisimba kirasama kiramumira, kiti urunturuntu rwabaga aha ngaha nararuvuze, uyu ndiye ni umugabo hasigaye n'umugore. Nuko kirurira kigiye gushakira umugore ku rusenge ngo kimurye, umugore agikubita intorezo ku gikanu, kirahanuka kikubita hasi kiti orororo, nariye inyama nyinshi none iyi ndayizize. Nuko umugore amanuka vuba vuba aragicocagura, arangije ajya kuryama. Mu gitondo umugore areba ingoma, ajya ku gasozi karekare arayivuza ati uwahabye wese natahe, umubisha namwishe. Abari mu buvumo bose barayumva bati twumvise ikivuga nk'ingoma, nimuze tujye hanze twumve. Nuko barahurura, ndetse n'umwami nyir'urugo abazamo. Bageze mu rugo bahasanga umugore wa Sebwugugu n'intumbi y'igisimba iryamye aho ngaho. Umugore abatekerereza uko byagenze, nuko umwami aramugororera ndetse aramutunga, aratura aratunganirwa. Si njye wahera, hahera Sebwugugu Sebuhanya butindi n'igisimba.